Murakoze nitwa Mugabo Nizeyimana Olivier aba ndu umukunzi wa sport muri rusange ariko ku buryo bw'umwihariko football ndu umunyamuryango w'ikipe ya Mukura Victory Sport kuva kera ariko guhera muri 2011 nagize amahirwe yo gutorerwa kuyobora nka president inshingano kugeza ubu ngubu nari ngifite ibindi ndu umucuruzi mfite kampani itwara abantu mfite ibintu hari n'izindi kampani ngiye ngiramo uruhare zisanzwe ubu ngo ku munsi nkora akazi k'ubucuruzi na sport sport nayitangiye kera cyane cyane football naranayishinye tukiri abana ngerageza no kuyikina ku buryo bwa kinyamwuga birananira njya mbibwira n'abakinnyi babwira ko bafite impano imana rwose bakunda ko bakora ikintu abantu benshi badashobora nkabaha n'urugero ko umwe mu bo byananiye ndimo nkomeza gukora siporo bisanzwe icyo gihe nari nkiba no mu mahanga tutarataha mbere ya 1994 nari nkiri muto ariko nkunda ikipe ya Mukura cyane nza kugira amahirwe nza kwiga universite y'igihugu icyo gihe yabaga mu karere ka Huye honyine ubwo niho nabaye ndahakorera nza no kuhakorera business ariko ibyo byose nabikoraga n'ubundi mba mu ikipe ya Mukura nyireba nyikurikirana hanyuma abanyamuryango wa Mukura baza kungira icyizere banshinga kuyiyobora nari maze imyaka 10 nyiyoboye n'ubu ndacyayiyoboye tuvugana ntabwo birahinduka ibindi wari ukomoje kuri Barcelona ndi umufunzi wayo nayo kuva kera ntabwo ibintu byanjye bikunda guhinduka cyane nari nayikunze kera cyane nahamya ko nazikundiye nka rimwe igihe natangiye kumenya umupira ariko nyikunda yo ntayizi nyumva nigeze kuyibwirwa na mukuru wanjye umwe utakiriho niwe watumye menya Barca bituma nyikunda noneho nahapfiriye nkajya rimwe na rimwe ntekereza ko ariho yo nankwibukiraho umuntu agenda akura ugenda uzamura n'uruhare ugira mu bintu ukunda umuntu abitangira ari umwana ariko akagenda yinjiramo gahoro byarangiye mbanye n'umunyamuryango wayo ku buryo bwemewe n'amategeko nk'uko mwabivuze ubu rero ni umunyamuryango w'amakipe abiri ku isi ya football nka clubs ni nazo mfana zonyine muri ya kuyobora ikipe yariyo yose ya football bisaba kuba ufite urukundo ufitiye urukundo rwuzuye rwose ijana ku ijana nta utiganda ubikora ubishaka ariko hari n'ikirenga icyo ngicyo bisaba no kwihangana ntabwo ari akazi koroshye kuyobora ikipe n'iby'amikoro kuyashyira mu byose ni ubwitange nibyo navugaga ariko no kwiyobora kuko ushobora no gutanga amafaranga ngira ngo njye nkubwije ukuri byananyorohera gutanga amafaranga ariko singira ikindi mbazwa ariko ntabwo biba byuzuye nabanye n'abantu mu by'ukuri abanyamuryango b'ikipe ya Mukura nshima cyane bambaye hafi baranyigisha baranforuma kugeza aho wangije ku mwanya wa perezida w'ikipe ya Mukura ndetse banahangeza bambwira ko ibyo nkora bibashimishije kugeza igihe cyose banyizera amatora yabo nkabona barantora ndetse rimwe na rimwe sinatangita kandidatire undi muntu akayitangira yanyeretse urukundo ariko noneho baranyigishije ndakomeza ndazamuka koko nk'uko wabivugaga mfasha ikipe ya Mukura abantu benshi kuko bihura n'aho nkorera cyane ntiyabuze biroroha gufasha ikipe ahantu ukorera ariko ni ibintu bishingiye cyane cyane ku rukundo kurenza ibindi byose imbaraga nakoresheje nazivanye mu rukundo mfite ikipe ya Mukura nza no kugira amahirwe umuryango wanjye nawo wari ukomojeho nabo bakunda ikipe ya Mukura barankundira rwose n'abana banjye ni Mukura madamu wanjye ni Mukura ndetse umuhungu wanjye mukuru yasabye n'ikarita ga membership ya Mukura ubwo urumva ko environment yanjye yose ni Mukura akazi ni Mukura akarere ka Huye niho natangiriye gukorera business zanjye naho natera imbere naho nigiye nagiye muri Mukura cyane ku buryo binyorohera kuba nayigumamo ngira ngo muri make n'ibyo nakubwira igitekerezo nkubwiye ko naje kuyobora ikipe ya Mukura ntagitinga kuzayobora kuziyamamariza kuyobora Ferwafa nyuma y'imyaka 10 naba nkubeshye
ndetse ahubwo nanahise n'inzira ndende kuko abantu benshi ntibategereza igihe cyose ababishaka hari ubugira cyakikatira iyo uri mu bintu urabyumva urabyumva cyane ukareba ibibazo birimo ukareba na range ishoboka yo gukura uburyo wabizamura nagiye mbyinjiramo cyane nkareba ibibazo duhura nabyo ni motivation nk'izo ngizo niyo umuntu ajya gutangira na business inshuro nyinshi naho ngaho bituruka bihera ku tuntu tw'utubazo ugenda ubonamo ariko nta nubwo ari ibibazo gusa ureba naho wakagejeje ibyo bintu ariko n'abagenzi banjye bayobora andi makipe nabo hari uruhare babigizemo hari n'ababimbwiraga rwose bati watuyoboye ngira ngo no mu myaka ishize mwajyaga mwumva ko iyo nta muyobozi wa federasiyo waba uhari mu mazina bankumvugagamo kandi nta ruhare nabigizemo ntawe nabibwiye byose byagiye binyereka ko byashoboka ndizeye cyane support y'abanyamuryango ba Ferwafa nubwo amatora ataraba kubera ibyo bintu bagiye bangaragariza ariko ahanini ikintu cyafashe cyatumye mfata icyemezo cyo kwiyamamaza nuko numva hari icyo nazamura aricyo nahindura muri umupira w'amaguru mu bintu bijyanye no kuwuteza imbere kuko hari utubazo twinshi mbonamo umuntu yagira uruhare mu gukemura cyane cyane umuntu birimo rwose ubyumva ntabwo ndi umuntu uba mu bintu byoroshye cyane ku buryo ibikobera bintera ubwoba no mu buzima busanzwe n'akazi nkora ntabwo ari akazi koroshye ndetse nagiye inyura no mu bindi bintu nagiye inyobora za association n'ibindi bintu nazo byo bisaba kwitanga menya nta kabaye ngeze ahangaha ngeze ngira ubwoba ntinye ikintu gikomeye so ubwoba ntabwo ahubwo icyo umuntu akora arashishoza kugira ngo none ajyamo ugerageze gukora neza ngira ngo ibyo nibyo natinzemo cyane ndeba ese nakora iki ibibazo bivugwa cyane umuntu akagerageza kubyinjiramo ugasa naho wabitangiye kandi utarabitangira rimwe na rimwe bishobotse mu buryo bushobotse ukamenya amakuru abera muri federasiyo ariko icyangombwa ntabwo umupira w'amaguru ari federasiyo ari iriya nk'uko babivuga abantu bakwiye kubitandukanya ni muri rusange ikipe abana bato bitoza ndetse n'abantu bakinira mu muhanda bari muri football kandi federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ishinzwe gutunganya ikitwa umupira w'amaguru mu Rwanda cyose na bya bintu byasokoye amakipe yacu y'akazi y'ubucuruzi ajya akinamo biriya byose ni football kandi havamo n'impano nzi neza ko hari abana b'impano bavuye mu makipe yacu ubu ngubu bari mu cyiciro cya mbere muzi ni inzego nyinshi cyane umuntu agenda areba noneho bikakumotiva cyane cyane kubera ko birimo ndagaruka cyane ku kintu cyatumye mfata icyemezo noneho ku buryo bwa burundu nuko mba muri football ku munsi ku munsi ibibazo ndabyo nta gihe cyo kwiga bizamfasha cyane wenda uwakwiga yakwiga bibera muri iriya nzu ya federasiyo ariko ntabwo ariho umupira ubera administration tuzayitunganya nk'uko bigomba kuba bimeze naho twumva ko harimo utubazo ariko nta nubwo tunabizi nturagerayo ariko igihe ibibazo numva bizasaba akazi kenshi ni football turifuza kuzaba muri football y'u Rwanda nk'abayiyoboye batari kure ibibazo tubona n'ubundi ni bike ariko ibyinshi cyane tuzabibona tugezemo muri make gahunda yacu twayihurije mu gatabo gato twise manifesto ariko ni ibitekerezo biva ahandi hantu kure dufite document nini cyane muri make wenda umuntu agerageje kubivunagura bigiye bigabanyije n'ubundi muri ziriya komisiyo zigize structure ya federation kandi urebye ni nako biri niko umuntu agomba guteza imbere umupira ngira ngo nizo nzego zihari zizwi umuntu yagashingiyeho icya mbere ni uguteza imbere imiyoborere muri rusange imiyoborere ya federasiyo kuko biri mu bizana amakimbirane myinshi imiyoborere gucunga imitungo ariko ntibigume ku rwego rwa federasiyo gusa bikamanuka mu makipe kuko football y'u Rwanda ni amakipe ntabwo ari iriya nzu hariya niho habera administration n'ubuyobozi nubwo waca akavuyo hariya ahandi mu banyamuryango kakirimo ntabwo ibyo ari byose igisubizo wakibona kuko niho product bitegereje ikindi ni mu bijyanye n'amategeko hari ubwo dugongwa n'amategeko ngira ngo mujya mubyumva ugasanga nk'ikintu runaka tugezemo nta hantu giteganyijwe mu mategeko abantu bagashakisha amategeko yo mu zindi nzego tuzagerageza kuziba ibyuho biri mu mategeko nubwo tuzi ko amategeko
akomeza ahinduka umuntu agenda yadaptinga kubyo ageraho ariko nibura ibyo tubigabanye cyane bibe biki tuzongera umutekano ku bibuga ndetse no mu myumvire y'abantu rimwe na rimwe tuzashyira imbere cyane ubwumvikane hagati y'abanyamuryango kuvugana kuganira gufatanya kuruta nubwo tuba turi muri competition abantu bagomba gukorana bakumvikana umuntu kamufata nka colleague ntumufate nk'umuntu muhora muhanganye gusa nubwo nta match yabihari ubwo biraza muri discipline z'abafanangira ngo mujya mwumva ko hari ubwo abafana bamwe bashyamirana bakaba batukana rimwe na rimwe bikagira no mu nzego z'abayobozi b'amakipe ibyo nabyo tuzabyitaho mu gutegura amarushanwa ni ibintu byinshi cyane icyo ngira ngo komisiyo ikomeye cyane abazi kuko football itunganywa ariko ni ugutegura amarushanwa menshi tukubahiriza amategeko tukareba ibijyanye n'imisifurire amasaha nabyo hari icyiza amategeko hari icyiza gifite aho gihurira n'amategeko kuko ibintu byose muri match ifite uburyo iyoborwa ifite amasaha itangiriraho hari igihe cyo gusaba ko yimurwa ibyo byose tukabyubahiriza cyane cyane twirinda amashyimbirane ariko tugamije no kuzamura urwego rwa competition rw'abakinnyi bacu tuzagerageza gushyira ku murongo icyiciro cya kabiri kugira ngo dushyireho n'icya gatatu turifuza ko abana bato tuteganya kuzavana mu marerero ubwo nageze muri development bazajya babona aho bakina ntabwo uforma umwana ukamwihorera muri football bikunda umuntu agomba kwiga umupira ariko akawugira aho pratika ubwo tuzashyiraho tuzagerageza gutunganya amarushanwa menshi cyane ku nzego z'abana tuzafatanya n'ibigo by'amashuri football scolaire abayobozi bayo dufatanye bohereza abatoza tubereke gahunda ndetse tunagamije naho kuvanamo abakinnyi kuvanamo impano zirahari mu bindi bihugu bakura nta hantu hadashobora kuva umukinnyi w'umuhanga tuzigisha abana bacu gukina ku buryo bwa kimwuga ku buryo atangira gukina umupira atekereza ko ni ikintu cyamutunga mu buzima ingero zirahari nyinshi cyane baheraho ariko ku buryo bw'umwihariko tuzita cyane ku cyiciro cy'abari n'abategarugori kuko tudafite idore tubereka ngira ngo bacyari bashye cyane ariko nabo tuzababwira ko ari ikintu gishobora kubatunga imbere yaho mbere mu buzima bwabo ndetse imiryango yabo ababyeyi nabo tubaganirize tubashishikarize kwigomwa umwanya muto abana bagomba kujya muri siporo tujye mu makipe y'abari n'abategarugori ku buryo bw'umwihariko tuzi ko bahura n'ibibazo byinshi cyane kubera rimwe na rimwe ibyo twese tutayobewe imiterere y'umubiri wabo ishobora kuzanamo ibintu byo kutabafata neza cyangwa se kubafurisitira ku buryo ubwo aribwo bwose tuzahangana n'icyo kibazo ku buryo abana b'abakobwa bakina bumva batekanye ikigamijwe ari siporo gusa ku bijyanye na development gahunda ni nyinshi cyane ariko tuzashyiraho amarushanwa ya under 13 15 17 20 na 23 aya ni amahiganwa mu by'ukuri avamo abana benshi cyane ariko harimo n'amarushanwa ku rwego mpuzamahanga ngira ngo n'ubu ngubu hari CECAFA iteguwe muri minsi yavuwe mu gihugu cya uganda twakabaye dufitemo abana bakomeye iyo tuza kuba twarabitekereje kuva mbere iyo ufite ikipe nka za U20 zikomeye ibyo ikipe y'igihugu iri senior ikibazo waba wakirangije ibyo bintu byose ni ibyo kuzamura football yacu mu gihe kirekire gisa naho kirambye ariko n'ibyavuba birahari ko twifuza ko igipe y'igihugu Amavubi igira urwego rwiza igakina kandi igatsinda ubwo tuzagerageza kureba n'abana b'abanyarwanda cyangwa se bafite inkomoko yo mu Rwanda bari no hanze mu bihugu by'i Burayi bafite byinshi cyane bafasha kwaba gukina nubwo wabahamagara gusa bakazamura competition n'abakinnyi dufite basanzwe bakinamo bakabona ko hari abandi byatuma bakina cyane noneho n'ikipe akinamo hano ikabyungukiramo ugasanga muri rusange football irazamutse mu bijyanye n'ubukungu na accountability gushunga umutungo neza kugerageza no kubicengeza amatwara y'imiyoborere myiza mu bijyanye na management y'amafaranga mu banyamuryango kugira ngo ibintu byose bihure
amafaranga akoresha icyo yageneye ni icyo kintu kiba kigamijwe kenshi mu bintu bya finance ariko harimo no gushaka abaterankunga cyane bashobora kutuvana ku rwego turiho bakatugeza ku rundi abaterankunga iyo bavuze ubuzanamo marketing naho ngaho bituruka dufite strategy ya marketing yo kwegera abantu private sector ariko tubanje kwiyubaka tubanje kubaka umupira wacu nabivuze byinshi ni ibintu byose bihurira hamwe bikagaragaza isura nziza y'umupira w'amaguru ku buryo wayigurisha wayicuruza hampamagarira namwe banyamakuru ko mwadufasha cyane cyane mu gushishikariza abanyarwanda kongera kugaruka ku bibuga ubu dusigaye dufite ibibuga byiza nubwo tugifite gahunda yo kubaka ibindi nacyo kiri mu byo twiyemeje kuzamura bijyanye n'ibikorwa remezo bya football hari ibibuga dushaka kuzubaka ariko nibihari ubona nta bafana barimo abakinnyi umukinnyi araza akabona nta bafana rimwe na rimwe ari nk'umunyamahanga baramenyereye gukina mu bibuga byuzuye cyane cyane nk'aba bava mu bihugu duturanye ubona ko bakurikirana umupira kuturenza tuzi ko abanyarwanda bakunda umupira turabashaka ku kibuga nibyo bimotivatinga n'abakinnyi ubwabo ariko ibyo nibyo tuzacuruza tuzakoresha kwereka abaterankunga kugira ngo baze bakore badvertising ibintu byabo iterambere ry'umupira w'abari n'abategarugori na nk'ubikomozaho ni ukwigisha abo bana tukigisha abatoza ariko cyane cyane tugafoka kasinga kuri club witunze abana b'abakobwa bato ufite uburyo ugomba kwitwara ku buryo bw'umwihariko n'uburyo bakurikirana ku buryo bwa hafi kugira ngo bataza kugira ibibazo twese tubuze abana b'abakobwa bakunda guhura nabyo mu gihugu cyacu cyangwa se n'ahandi of course hari kongera umubare w'abatoza baracyari bake iyo utagira abakinnyi buriya n'abatoza bari bake tuzashyiramo amahugurwa ku buryo tubona ntabwo ari abakobwa gusa n'abagabo batoza ariko bishobotse tukongera umubare w'abagore nibyo byakoroha kugira ngo abana bacu bakomeze gukina bumva bisanzwe kurenza uko wenda yatozwa n'umugabo rimwe na rimwe hashobora kuvamo ibindi bibazo nubwo bitava ariko nibura urwo rwikekwe rukaba ruhari hari icyo byagabanya mu myitangire yo mu kibuga twashyizeho hariho na komisiyo y'ubuvuzi tuzakora byinshi cyane nabyo dukurikirana abakinnyi bacu tugerageze guhuza amadosiye nka dosiye medikale abantu bakinnyi bagira dosiye medikale izwi ushobora gusharinga n'abantu bose ikipe imurokirise iyo yayibona kuko ubu ngubu murabona ko hari ikipe iri kwita umukinnyi wavunitse amaze nk'umwaka avunitse na cya kibazo tugira nacyo tuzibandaho cyo kuzamura umubano hagati y'amakipe gushyiraho channel network ifatika y'ibiganiro uburyo abantu basangira amakuru ukagura umukinnyi ikipe runaka ukagura umukinnyi ufite ikibazo cy'imvune akimaranye igihe ariko kubera ko nawe utanabavugishije ntibabikubwire ko mutwara utabizi ugasanga bigenda bizana ibihombo mu makipe ibyo byose umuntu yarwana nabyo ariko cyane cyane twongera n'umubare w'abaganga babitaho tuzamura amahugurwa hari icyo umuntu wese agomba kwibandaho nacyo gihari kandi iki kibazo ni ibijyanye n'imisifurire imisifurire nayo rimwe na rimwe ntabwo imera neza ariko abantu bitana ba mwana harimo impaka n'imanza nyinshi cyane ku buryo umuntu agomba kubifatira igihe gihagije ariko tukava no mu mpaka cyane cyane n'amagambo tugakora ibikorwa abasifuzi uko bagomba gufatwa nabo bagafatwa neza ariko mu kubafata neza bahemberwa igihe bakagira n'amahugurwa n'amasomo bahabwa yajyanye n'ubunyangamugayo ariko ibyo bigahuza n'abayobozi b'amakipe football ntabwo ni yacu ibibazo byazamo ibibazo biyangiza bigomba kuba bituruka muri twe ibibazo bihari by'imisifurire mibi bivugwa uyu munsi igihe ntahakana kuko nzi ko bihari rimwe na rimwe bihaba ntabwo buri gihe biterwa n'ubugome bw'umusifuzi cyangwa se gushaka kwiba cyangwa se kubera hari nubwo n'umusifuzi yakora ikosa cyangwa se n'ikosa rikabaho ntaribona ariko kubera za mpaka duhoramo n'ibibazo biba byarabaye ibintu byose byabaye ubujura ibintu byose byabaye ruswa ngira ngo nabo ni ukubicaza umuntu akabasobanurira uburemere bw'akazi bakora
bakakubaha kandi bakamenya ko ari ikintu kikubahisha no mu muryango naho utuye no mu kazi gasanzwe ntabwo wabukora ahantu ngo uyu munsi ugaruka ku kazi ahantu akubwira ko wasifuye wibye ikipe runaka byanze bikunze nawe abakozi mukorana mu buzima busanzwe gukorera yenda gutera icyizere ubusa ntabwo duhakana uruhare rw'abayobozi b'amakipe muri ibyo bintu nabo tuzaganira umupira ni uwacu niba dushaka gusukura ngo ugire isuku twese tugomba kugiramo uruhare so nirinze rero byose kubishyira ku basifuzi inshuro nyinshi bituruka no mu makipe ariko rimwe na rimwe nta nubwo bafashwe neza nabo ku byo bagomba kuba babona aho ngaho cyo cyuhona cy'umuntu yaba gifunze noneho tukigisha tukajya mu biganiro ku buryo tugira imisifurire iba amakosa n'ibisanzwe ngira ngo mureba imipira yo hanze ishoboka baba bafite n'ibikoresho bikomeye ngira ngo na za VAR ubu ngubu zirimo ariko umuntu ntibabura kufata icyemezo kitavugwaho rumwe biracyahari ntabwo byoroshye muri football kuvanamo ibyo bintu ariko nibura bikagira umurongo za mpaka za ruswa n'iki zikavaho wenda bikaba tekinike cyangwa se bikaba ibindi kuko kwibeshya ntibibura ku muntu turagira ngo tuzamure niyo ibyo bintu byose nitubishyira ku murongo football yacu izazamuka ndetse dufatanyije n'abaterankunga bazaboneka nkaba rero nshishikariza rwose abanyarwanda kongera hagaruka mu kibuga bakareba umupira bakadusapotinga kugira ngo ibintu umupira wabo twikoreye tugeze aho ugomba kugera ngira ngo tuzabanza nk'uko nabivuga tuzabanza tunagere no ku mikoranire myiza hagati yacu ubwacu federasiyo n'abanyamuryango hagati y'abanyamuryango ubwabo biragaragara ko kwa mugana ikintu cyo guhuza imikoranire myiza cyagiye kikendera muri football yacu ariko kiri muri bimwe tuzibandaho cyane imikoranire n'izindi nzego izindi institution zaba iza leta cyangwa se iz'ahandi buriya inshuro nyinshi abantu bavuye ku murongo w'amategeko rimwe na rimwe niho batangira kugira ibibazo twe ntabwo tuzi uko ubundi bisanzwe bimeze ko ntituratangira ariko twe dufite strategy yo gukorana n'inzego zose kuko n'ibintu byikora rwose biri nature ntabwo waba ukorera mu gihugu ngo utakorana n'inzego cyane cyane za leta ndwaye nk'igisobanuro cyihuse umuntu wese uyobora football muri iki gihugu hagarariye umubare w'abaturage runaka nubwo waba atari abanyamuryango b'ikipe yawe ibyo byose ni abafana kandi urabashaka nta muntu udashaka abafana kandi uhora buri gihe wirirwa ukimara kugira ngo washimire ariko umuvugizi wa mbere w'abaturage w'ikirenga ni leta nkaba nanashimira leta cyane sinzi nutabitekereza ko nk'uko uko yaba atekereza amafaranga leta ishora mu mupira ni menshi cyane murabibona mwese deja dukwiye no kubashimira ntabwo rero wakoresha amafaranga nk'ariya nurangiza ngo uvuge ko utakorana n'abantu minisiteri ya siporo ntifashe ibintu byinshi cyane mu ikipe y'igihugu hari polisi y'igihugu ya siporo niyo bayelaboratinga bakoresha ibitekerezo byabo abo bantu ni abaparteneri bacu mu nzira zose zishoboka ntabwo sinzi niba hari n'igihugu byashoboka ko abantu ngira ngo mujya mwumva ibyo bavuga ngo federasiyo ntabwo igomba gukorana na za leta turabyumva kandi ni koko bimeze ariko gukorana ugomba no kubitandukanya buriya n'ikinyarwanda rimwe na rimwe gishobora gufatira hamwe ibintu ugiye mu ndimi z'amahanga wabyumva ariko ubufatanye ntibwabura ubufatanye bugomba kubaho ahubwo ibyo bavuga byo kwinjira mu nshingano n'ujya mu nshingano za minisiteri bishobora kuba ikibazo na minisiteri nayo ntabwo iza mu nshingano za federasiyo ahubwo murakorana aho mugomba kuba mukoranira ibyo bintu ni byo tugomba gukora kandi ndumva neza ko ijana ku ijana tuzabikora umuntu agenda anagerageza gushakisha amakuru ibihari hari n'abayobozi ibyo ari byose basanzwe ari no muri izo nzego bamwe dusanzwe tuziranye nk'umuntu nzi ko n'ubundi n'ibindi bintu dusanzwe dukorana dushyira hamwe nta kibazo twumva kuri urwo rwego icya mbere Mukura ni ikipe yanjye ni umunyamuryango wa Mukura ntabwo biteze guhinduka icyo ngira ngo cyasobanuka gusa hari inshingano zidahura ntabwo nayobora ikipe ya Mukura niba ngiriwe icyizere na bagenzi banjye inteko itora ya federasiyo nzareka kuyobora ikipe ya Mukura nka perezida
nzahagarika n'inshingano zose nari mfite mu ikipe ya Mukura ariko ntago nzahagarika ubunyamuryango icyo ni cya mbere cya kabiri ikipe ya Mukura indi inyuma mfite na recommandation bampaye ni ishema kuri bura bifata nk'ishema ntabwo ari ikibazo barabifata nk'ishema nabo babigaragaje rega imyaka icumi yose bakomeza kungira icyizere nanjye byanyeretse zambaraga ubu rero ngiye kujya mu nshinga noneho z'igihugu ikipe ya Mukura izabyungukiraho nk'andi makipe yose kuko ni football muri rusange kandi ndakubwiza ukuri abakunzi n'abafana ba Mukura bari inyuma yanjye turi kumwe barumva nitugira amahirwe ikipe yacu igatanga umunyamuryango wayo akajya kuyobora abandi football y'u Rwanda ikazamuka bizaba ari ishema kuri Mukura bizaba ari amateka meza kuri Mukura hanyuma ngira ngo abanyamuryango wa Mukura bazicara hamwe twese dufatanyije tuyishakira ubuyobozi ikipe ya Mukura nta izajya ntabwo ari ikipe yari ishingiye ku muntu nayisanze ihari itwara ibikombe ubungubu ntaho ngiye ndacyahari ariko ngiye mu zindi nshingano zitandukanye ariko na nyuma yaho twese nituba tutanakiriho Mukura izakomeza ihari kandi ikina neza icya mbere ndisegura ku bakunzi bose ba Mukura maze imyaka nyobora ikipe icumi nk'uko nabivuze nyobora ikipe ya Mukura hari isezo zagoranye ntabwo ibintu byose ariko bihora ari byiza hari isezo zangoye hari n'izoroshye ubwo kugorana n'ukoroha mba mvuga kwitwara neza ariko nta irangora menya ari covid yajemo ariko nanone covid sinabwo ko yateye muri Mukura gusa iyi sezo yaratuboye cyane guhera mu ntango kugeza uyu munsi ariko ntabwo turacika intege nta nubwo twanazishize ndahamagarira abakunzi ba Mukura ko dukomeza tugafatanya kuko imibare iroroshye still buriya football iyo ushobora gutsinda umukino ukagera ku cyo washakaga nta yindi mibare ijemo ibintu biba bigishoboka football ishingiye kuri match imwe ubwo na football na Mukura cyari muri iyo nzira ni ugutsinda match ugasinda n'indi ikipe ntibikimanutse nyina ngo nuko imibare ikimeze ntabwo rero nifuza ko tujya mu zindi speculations z'uko indi mikino yagenze nubwo bitoroshye kuva twatangira ko buri gihe twabaga dushaka gutsinda ariko ndagira ngo ngira ngo tugeze ku ndunduro nta gihe tugifite cyo gutekereza ku ruhande tugomba gutsinda imikino ibiri isigaye turabyiteguye abakinnyi bafite morale nawe nushaka uze kubigira icyo uvuga n'abari muri ekipe uvuga n'abatoza bafite morale biteguye gutsinda iyi mikino tuzanabisaba n'Imana rwose ntabwo ikipe ya Mukura ikwiye kumanuka urebye n'igitinyiro yari ifite n'uburyo n'amafaranga ikoresha bije ikoresha ntabwo ari yo kumanuka n'abakinnyi barimo nabo ubwabo baganirije urabaza mwe mwamanuka ukumva nabo atari abo kumanuka nta kipe ikwiye kumanuka ubwo umuntu wese aba areba ibimureba ariko ikipe ya Mukura tuzagerageza ku buryo bushoboka ntitumanuke ariko byose ni ukubinyuza muri abo bakinnyi abakinnyi nabo bariteguye n'abatoza bariteguye twiteguye gutsinda imikino ibiri ubundi ikipe igakomeza ariko nubwo tutamanuka ntabwo bivanaho ko iyi sezo twitwayo nabi tuzongera nanone abanyamuryango b'ikipe ya Mukura ngira ngo bicare hamwe basasa inzobe ibibazo byagiye bibaho muri uyu mwaka ntibizongere ntabwo bikwiye muri Mukura ubutumwa naha abakunzi n'abanyamuryango b'amakipe yose ari mu gihugu ariko cyane cyane abakunzi b'umupira w'amaguru ngo ndavuga abanyarwanda bose ko nzi ko bakunda umupira nuko njye inyuma ningira amahirwe ngatorwa na timu yanjye bazatujya inyuma ariko batujya inyuma batuyoboye ngira ngo muzi ko umuntu ayobora inka ku buryo bworoheje iyo umuntu ayoboye inka bari inyuma yayo ariko niba uba uyiyoboye nibo tuzaba dukorera rero tuzaba turi imbere yabo ariko aribo dukorera batube hafi aho dukeneye sapoti bayiduhe ariko naho dukeneye inama baziduhe kuko dushobora bazatube hafi cyane ntitwibeshya rimwe bahite direct batugira inama kugira ngo tugaruke ku murongo vuba sinifuza ko abadushyizeho bazadutera icyizere vuba kubera ko batuganiriza ntitwumve cyangwa se kubera ko hari ibyo babona ntibabivuge nifuza ko babitubwira muri mu nama abanyamuryango cyane cyane muri platform duhuriraho twabwiye ko tuzashyiraho network nziza ya communication
ku buryo nibitagenda neza tubimenya kare tugakosora ariko icyo tugamije message ya nyuma mu guteza imbere umupira w'amaguru ndizera ko dufatanyije mu myaka nk'ibiri itatu mushobora kuba mumaze kubona tushe yacu muri football nyarwanda murakoze